Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasuje mwese bari mu nzu y'Imana hanyuma ndabasuje ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu amen tugize umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana Imana iduhaye ijambo rigiye kudufasha twese nago ryafashije ndi kurisoma nafashijwe cyane tugiye kugira ibihe byiza reka dusenge Imana urakoze mwami Yesu kubwo kuduha ijambo ryawe ngo turyumve tuguhaye ikaze hano mu rusengero tuguhaye ikaze kuri Kwizera Yesu TV tuguhaye ikaze hirya no hino abakumva bose mwami turiteguye kugira ngo tuganirize ngwino tubwire icyo ushaka kutubwira ngwino twigishe kandi nsabiye abantu bose bari kumvira ijambo n'abazabyumva nyuma kugira ngo buri wese umwiteho ibyifuzo buri wese afite ubyiteho buri wese umubere igisubizo ku cyifuzo cyose kandi abarwayi ndabasabiye ngo bakize ndakwizeye mwami kubikoze mu izina rya Yesu amen tugize umwanya mwiza wo kumvira ijambo ry'Imana tubona hano mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 23 umurongo wa 49 kugeza 43 39 kugeza 43 umutwe uravuga ngo umugome umwe yihana umwe muri abo bagome babambwe aramutuka ati siwe Kristo ngaho ikize natwe udukize ariko uwa kabiri aramusubiza amucyaha ati no kubaha Imana ntuyubaha uri mu rubanza rumwe n'urwe twebweho duhowe ukuri tukaba twituwe ibihwanye n'ibyo twakoze ariko uyu nta kibi yakoze nuko abwira Yesu ati mwami uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe aramusubiza ati ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo niryo jambo ry'Imana Imana duhaye umutwe w'iri jambo nubise nawita ngo nuhura na Yesu ujye witondera ibyo uvuga ahagaze ku musaraba nkuko tubizi ngo tubisome mu ijambo ry'Imana hari habambwe abantu batatu Yesu yarabambwe hagati yabo bibiri mu kwita abagome babiri Yesu yarabambwe hagati y'abanyabyaha kabuhariwe babiri bakoze ibyaha by'ubwicanyi byo kwiba byo gusahura by'ubugome bukabije hano bibiri bivaho ari nango ari abagome rwose Yesu rero aboneka ari hagati y'abagome babiri ariko uyu munsi tugiye kwiga ijambo rikomeye cyane ijambo rikomeye cyane umusaraba wa Yesu ni ikintu mukwiye kujya mwumva mugatega amatwi neza kandi mugasaba ngo musobanukirwe umusaraba wa Yesu utandukanya abantu iyo abantu bageze ku musaraba wa Yesu buri wese agaragara mu ruhande rwe yahisemo iyo uhuye na Yesu ntukomeza kumenya uko wari umeze mbere y'uko muhura iyo uhuye na Yesu
bintu birasobanuka. Y'umusaraba wa Yesu uje abantu Isirayeli turayibona tukayimenya. Aba bantu bibiri bakora abagome bari mu gihano cyabo bakwiriye no guhabwa ko icyo gihe nyine cyo bahanishwaga. Noneho Yesu nawe abambwa hagati yabo bagombe, ariko we Yesu we nta cyaha yakoze, ahubwo ni uko yemeye kwishyiraho ibyaha by'abantu. Ndetse biriya nawe ko Yesu ngo yitwa umugome, ariko si uko yakoze ibyaha, ahubwo ni uko ibyaha byacu yemeye kubyishyiraho. Noneho Yesu ahambwa hagati y'abagome babiri, kandi ku buryo bukomeye cyane babaje, kuko umusaraba ni ikintu gikomeye cyane. Ubona umusaraba uvuga ibintu bibiri. Umusaraba uvuga kubabazwa, kandi kimwe, hanyuma umusaraba ukavuga gukozwa isoni. Ibyo byombi Yesu yarabyemeye. Yesu yarababajwe, kandi Yesu yamukojeje isoni ku musaraba. Mubwambi ku busa. Uyu musaraba Imana impaye ijambo rikomeye cyane. Amagambo yavugiwe hano n'abagome babiri, reka nongere yasubiremo mu ncamake. Umugome umwe yavuze ngo ngaho ikize natwe dukize. Iryo ni ijambo rimwe ry'umugome umwe. Umugome wundi we yaravuze ngo mwami unyibuke, ubwo uzanyibuke, ubwo uzazira mu bwami bwawe. Ni amagambo atandukanye. Kumusaba havugiye amagambo atandukanye. Urumva umwe we ari gutuka Yesu ngo ngahe ikize natwe udukize. Undi aravuga ngo mwami uzanyibuke, ubwo uzazira mu bwami bwawe. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane. Ndagira mbabwire ko nta muntu uzavuga ko bamurenganije mu gihe cy'urubanza. Yesu akora ku buryo ahura na buri muntu wese. Buri muntu wese yahuye na Yesu hari icyemezo umuntu afata. Uramwakira cyangwa se ukaga kumwakira. Ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Ariko iyo uhuye na Yesu niyo wifashe uburyo bwo uhisemo, kuko ntabwo umwakiriye nyine. Iyo wifashe nabwo uburyo uhisemo kuvuga ngo nabwo ntumwakiriye. Hari abantu benshi ubungubu bifashe bavuga ngo bari ku bya Yesu, njyewe nta cyemezo mfata, mukomeze mwigishe, mujye mwigisha ariko nta cyemezo njyewe ndafata. Ariko ubyibu gifashe mwese impande iramutse ivuze waba ngo nta cyemezo wafashe, ni ukuvuga ngo iyo utakiriye Yesu mu bugingo bwawe ukavuga ngo bamwakira, bo mukomeze mwigishe, njye numva nta cyemezo ndafata, ndacyabyigaho. Uracyabyigaho ariko impande iramutse ivuze ntabwo waba nari nkibyigaho, cyangwa urupfu rugutunguye waba upfuye nyine, kandi waba upfuye nk'umuntu utarakiriye Yesu. Ibisambo rero ni isomo rikomeye cyane biri kuduha. Igisambo cya kabiri cyavuze ngo mwami uzanyibuke, ubwo uzazira mu bwami bwawe. Yesu yamubwiye ngo ndakubwira ukuri yuko uyu munsi ntabwo yavuze ngo mu gihe kizaza. Yesu yavuze ngo uyu munsi turi bubane muri paradizo. Iki gisambo cyahawe imbabazi, kandi gisezeranya ko uwo munsi nyine kiri bubane na Yesu muri paradizo. Umusaraba wa Yesu yuje urapasura. Umusaraba wa Yesu yuje utuma abantu bamenyekana bari bo. Ibi bisambo mbere y'uko bibambwa ntawe wari uzi ko harimo kimwe gishobora kuba bujya cyemera Yesu. Nsoma aya magambo mu kanya, natekereje yuko iki gisambo kisabiye imbabazi gishobora kuba cyagira cyumva Yesu yigisha, kikamwumva yigisha, kikumva ko Yesu burya ari we Mesiya,
kikumva yuko mu byukuri Yesu yaje no kugira ngo acungure abantu. Iki gisambo cya kabiri cyasabye imbabazi kigeze kumva Yesu, birashoboka ko kigeze kumva Yesu yigisha, nticyafata icyemezo, ariko amagambo Yesu yavugaga kiyabika mu mutima wacu, kikavuga giti Yesu mu by'ukuri nubwo nkiri umujura bwose, nubwo ndi umwicanyi bwose, nubwo ndi umunyabyaha bwose, ariko amagambo Yesu yavuze ariyo amagambo arakomeye. Yesu niwe Mesiya, Yesu niwe mukiza w'abantu. Yego se nkijijwe uyu munsi, ariko ndi igisambo koko, ndi umwicanyi, ndi umwambuzi, ndi umuntu mubi, ndi umugome. Ariko mu by'ukuri amagambo Yesu avuga, amagambo Yesu yavuze narayiyumviye. Yesu niwe Mesiya mu by'ukuri isi itegereje. Ayo magambo kinayabika ku munota wa nyuma, mu saha ya nyuma nyine kigiye gupfa, kibona amahirwe yo kuba cyagira ijambo kivuga. Ariko ndagira mbabwire, ntimukajya mutegereza ko muzerana mugiye gupfa. Urusasu rwaza ntubona umwanya wo kubumbura umunwa, cyangwa se hakaba ikindi gituma udahabwa shansi, udahabwa amahirwe yo kwakira Yesu mu bugingo bwawe. Mujye mwihana, mwakire Yesu mugifite uburyo bwo kuba umwana avuga yenda mukatura mukavuga muti Yesu turamwakiriye, ni umwana. Kuko umuntu uyu gisambo cya kabiri nicyo ndi kuvugaho cyane, nicyo kinjijikaje urebye, kiravuze ngo mwami, mwami uzanyibuke, ubu uzazira mu bwami bwawe. Numva ko cyahamije ko Yesu ari umwami, cyahamije ko Yesu burya ari umwami, cyizeye Yesu ko ari umwami, kiranabihamye rwose giti Yesu ni umwami. Uzanyibukire, uzanyibuke, uzanyibuke, cyizeye Yesu kiri ku musaraba. Ikindi gisambo kiriya kindi cyo cyarojese cyahakanye amahirwe yose y'agakiza ngo ngaho ikize ngo siwe Kristo. Urumva ko mbikiriwe nta mwemeye ko ari Kristo. Mbese igisambo cya mbere cyo ntabwo cyemeraga ko Yesu ari Kristo, gusa cyumvaga nyine ndabivuga ngo ntabwo cyabyemeye. Mureze ngo siwe Kristo ni ijambo rivuga ko kiterura ko Yesu ari Kristo, ngo ngaho ikize natwe dukize. Urumva no gusaba gutyo ngo umuntu azahabwe asaba gutyo biranagoye. Mbese mu by'ukuri abagomba ko ari babiri cyangwa se ibisambo ko ari bibiri byagaragaje imitima ibiri itandukanye. Iyo umusaraba wa Yesu uje, umuntu wese amenya aho ahagaze. Iyo umusaraba wa Yesu uje, utanga icyerekezo. Aha ngaha ku musaraba, umwe yagiye Gehinomu muri ibisambo nyine, undi ajya muri paradizo. Iyo umusaraba wa Yesu uje, urapasura umuntu wese amenya aho ahagaze. N'undi kuvugira ijambo ry'Imana riganisha ku musaraba wa Yesu, ushobora kumenya aho uhagaze. Yesu urajya paradizo, urajya Gehinomu, ushobora kubimenya. Niba aha ngaha hari umusaraba wa Yesu, ndi gukora kuri uyu nguyu, ariko uwo Yesu afite hose uyu nguyu. Ku musaraba wa Yesu umuntu amenya aho ahagaze, urajya Gehinomu cyangwa urajya mu ijuru. Kujya Gehinomu ni uko buri mwanya wumva ko Yesu ntacyo akubwiye, udashaka no kumwemera mu bugingo bwawe. Iyo ni Gehinomu uri kujyamo. Nubwo wikomeza, nubwo ufite amafaranga menshi, nubwo ufite icyubahiro, nubwo uri umuntu ukomeye, ariko ubu ndi kuvugira ijambo ry'Imana, wowe ukaba uvuga ngo ibyo bya Yesu ntuba ntacyo bimbwiye, uri kujya Gehinomu. Ariko igisambo kindi nicyo giti mwami uzanyibukire, uzanyibuke, ubu uzazira mu bwami bwawe. Iki cyagiye muri paradizo, Yesu yavuze ati uyu munsi turi bubane muri paradizo. Iyo umusaraba wa Yesu uje, umenya aho uhagaze. Uyu mwanya mu kumva ijambo ry'Imana uzaho uhagaze. Niba wemera Yesu uri kujya muri paradizo, niba utabemera uri kujya muri Gehinomu. Ariko ni umwanya wo gufata icyemezo. Rero nicyo cyanzanye aha ngaha uyu mwanya, uyu munsi, kugira ngo ubwo uhuye n'umusaraba wa Yesu ufate icyemezo cyo kwakira Yesu mu bugingo bwawe, nawe uzaboneke mu bazaba bari muri paradizo. Nzanye inkuru nziza. Kujya ku musaraba wa Yesu nk'uko uzaniye imbere mu ijambo ryayo,
ufata icyemezo cyo kuvuga ngo nubwo nari umugome nubwo nari umunyabyaha nubwo nari umuntu utemera Yesu ariko nshingiye kuri iri jambo n'ubuse uyu munsi nanjye nakiriye Yesu mu bugingo bwanjye Yesu ni umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye ubivuge ubyacure n'akanwa kawe hanyuma nawe Yesu akubwire ngo mu gihe gitaha nawe uzaba uri kumwe n'abandi muri paradiso uyu munsi rero ni umunsi wo gufata icyemezo ibisambo byombi byari kumwe na Yesu ariko kimwe cyavuye kijya Genomu ikindi kihava kijya muri paradiso bitewe n'icyemezo bafatiye aho ngaho ufata icyemezo kiye uyu munsi akiriye Yesu mu bugingo bwawe umusembe wazize ibyaha byawe byose hanyuma uzigire mu ijuru niyo nzozi nambazaniye mbazaniye inkuru nziza ntacyo bitwaye igihe cyose gitambutse wumva udashaka kwakira Yesu mu bugingo bwawe ntacyo bitwaye igihe gitambutse urwana n'ibyaha ubibamo ubikora nk'uko ushaka ariko uyu mwanya ushatse wahindura amateka y'ubugingo bwawe y'ubuzima bwawe ugafata icyemezo icyo nkundi ijambo ry'Imana ni uko wifashe icyemezo cyo kwakira Yesu mu bugingo bwawe ubu uhisemo neza ibyatambutse ni akazi kabyo ariko nonaha ufashe icyemezo wazajya mu ijuru nubwo wagize ubuzima bw'ibyaha mu gihe cyatambutse icy'ingenzi ni uko ufata icyemezo cyiza uyu mwanya bariya bari ku musaraba bafata ibyemezo bitandukanye uyu munsi imbere y'ijambo ry'Imana ariko kukubwira ngo akire se umugingo bwawe nawe uzigire mu ijuru ntacyo bitwaye ibyo wabagamo Imana irakubabarira kandi iguhe imbabazi kandi ikwakire mu bana bayo nawe uzajye mu ijuru hamwe n'abandi tujye gusenga Imana iri ni ijambo ry'icyemezo icyemezo ubuzima bwawe nyuma y'ubu ngubu buzaterwa n'icyemezo ufata uyu mwanya icyemezo burya cyawe nicyo cyerekana ubuzima bwawe nufata icyemezo kibi uzajya Gehenomu nufata icyemezo cyiza uzajya mu ijuru ni wowe ufite igisubizo mu kiganza cyawe ndakwinginga nshingiye ku ijambo ry'Imana ngo uyu mwanya ufate icyemezo cyo kwakira Yesu mu bugingo bwawe uzigire mu ijuru kumva n'Imana yakubabarira ibyo wakoze byose ni akazi kabyo ni akazi kabyo uyu mwanya icyemezo ufashe nicyo kigifite umumaro fata icyemezo cyiza cyo kwakira Yesu mu bugingo bwawe umusembe wazize ibyaha byawe byose hanyuma uzigire mu ijuru ibindi byose Imana irabyibagirwa ubundi Imana ntakitamenya ariko ngo ikintu Imana itajya imenya ni icyaha cyakozwe n'umuntu umaze kukihana iyo wihariye ibyaha byawe Imana irabyibagiza pe ntibyibuke ukundi nubwo byaba byinshi bite nubwo byaba bikomeye gute iyo wihariye Imana irabyibagirwa kandi bigakunda ntiyongere kubyibuka kandi ukaba ugiye mu ruhande rwiza rw'Imana reka dusenge Imana urakoze mwami Yesu kubwira ijambo ni ijambo ridusaba gufata ibyemezo cyangwa se icyemezo kandi gusaba abantu ngo bafate nicyo kwakira Yesu mu bugingo bwabo kugira ngo babone agakiza k'Imana ndinginze mwami Yesu iri jambo uriherekeze kandi wese uryumva n'uzabyumva nyuma afate icyemezo cyiza cyo kuba mu ruhande rwawe akwakire mu bugingo bwe hanyuma azabe muri paradizo azabe mu ijuru hamwe n'abo iteka ryose ryambaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza nasi